undi kura ubuyobozi bw'akarere mu ngengo y'imari tuyigenera ku mwaka amafaranga agera kuri miliyoni 120. Tuguhaye ikaze kuri Rwanda Star TV. Niba utarakanda subscribe kandaho noneho amakuru yizewe kandi acukumbuye atazajya gucika. Undi kura ubuyobozi bw'akarere mu ngengo y'imari tuyigenera ku mwaka amafaranga agera kuri miliyoni 120, ariko hakaba n'ubundi bufasha buturuka mu bakozi, ubwo ndi kuvuga ku rwego rw'akarere. Twariyemeje nk'abakozi b'akarere buri kwezi dukusanya amafaranga dukuye ku mishahara yacu tukayigenera inkunga y'ibihumbi 800. Ubwo ni ubufasha bwiyongera kuri ya mafaranga n'ubundi yemejwe n'inama njyanama ashobora gufasha ikipe y'akarere kugira ngo nayo ishobore gushimisha abanyehuye. Mukura ngira murabizi ko ari ikipe imaze igihe abantu benshi bibonamo. Hari ubundi bufasha rero nanone igenerwa buri bugenwa n'akarere. Muzi ko hari stade international ya Huye, buriyo habaye imikino ari Mukura yakiriye, hari pourcentage y'amafaranga ikipe igenerwa, hanyuma hakaba na pourcentage y'abari bagenda bakira, akaba nanone nijya muri Ferwafa. Aha rero ikipe nanone hari icyo twagiye tuyisaba, twayisabye n'ubwo ubwayo igenerwa ino ngengo y'imari, nuko ubundi selon l'experience nuko amakipe atungwa n'abafana agatungwa n'ibikorwa bishobora kuba byagira icyo byinjiriza ikipe. Ibyo ubungubu tukaba twariyemejeho kugira ngo ikipe ibintu byose ijye ivuga ngo ni akarere kazantunga, ahubwo nayo igomba gutekereza ibintu bishobora kuba byayiteza imbere, noneho mu gihe kiri imbere ikazagira ikintu cya sustainability.